Mitsutsu! Hey, Mitsutsu, gina! Wait! Gina! I'm going to I'm going to go to the house. Eh, shiri aje kugusura. Eh. Tumutekere namagi. Oya ntabwo ndumutekere. Eh. Urumva? Eh. Oya kintu uje kungurira. Kintu kuri ibinini bya Viagra. Ibinini bya Viagra. Ubwambere shoje gikuza kunzura rero nyine kwitwara neza ukintu. Umuse warwaye se? Gwarikize. Nse ibinini bya Viagra. Uja bivurikise. Wowe genda kwa muganga. Iyo nsaba ndakugira ni bugira. Genda muri farmasi baguhereza ibinini ibindi bigambo birika. Turikumvikana? Ubwo ntansobanure ngo nyine mbabwire ngo wenda byica imbeba byi bigira gutya mbabwira ati viyagera se bwo ngo uramenye ibyari byo. Kwari n'abaganga noneho. Oya n'abaganga genda kuri ka farmasi karano hivu. Kamwe gatukaka munsi ya mu gahetaje ko hasi. I'm going to go to the house. You may not eat an onion for the chosen to be by your woman. Oh, go as I can get the moment to talk about your wing and go back and be very fatted out. No one an onion that she did as the one for the chicken. Can't go, you know, I never knew the Mumutque. Oh, go, because I was a Yanakwamuka and have a way. I'm not going to be able to do it. No, suppose we could have been this. We could do the group. We could do this. Can we hold? I'm a matron. Question combo ponium. I give you a combo. Tegereza imyaka yose maze nkwinjira kuza kundeba mu rugo wajye no kuza ukaza wambaye uje muri siporo hano akose bigutwaye icyo kubona wambaye gutyo umuntu muzima aza gushora seri wakaza yambaye amapantaro n'umuntu ujya muri siporo asindahubwa ko ari umuntu ujyana ikoboye muri siporo wifuza ni buri kigo ari siho nari mu nshuri kandi nese ubundi wajya ngo nze nambaye gute icyangwa umwe se muri sini wambonye sindi washakaga kubona nsanzwe nkubona ahubwo ikibazo nyuma yo kuza kunsura nyuma yo kuza kugusura iki iki se nicyo utari kumva iyo sheri na shusho bari mu buriri igikurikiraho ni iki mbese wambwiye ngo hari ikintu ushaka kumbwirira hano dushaka ko tuganirira muri salo ngo umukozi watakumva so icyo gishinzwe
Icyo nari ntegereje n'ubutangiye kuzana ibyo makoboyi ngo ko nambaye ibintu by'abashiri n'abashusho. Ubundi amajipo akakubera ya minisikirt twose kubera ujya kwambara amapantaro. Shiri urabizi ko biriya bintu nabikunda. Ntubikunda ariko njye ngukunda wambaye kuriya. Shiri wari ubizi neza ko narinje kuri moto. None si wajyana nambara ijipo nambaye kandi kuzana si narinje kugusura wambwiye ushaka kuganira nanjye. Nese ibi biri mu biganiro tuganira. Ubutumwa ipantaro niba zibagize. Ubutumwa ntibagirwe ibyo nakuhamagariye buze tuganire. Azambaye ipantaro zo gushura umukunzi wawe urumva byo byavamo. Aya. None byo nambaye nibyo biguha ibiganiro uganira. Noneho basirika mubwire. Urabizi ndagukunda n'ubizi. Nawe ndagukunda. Imyaka tuba tumaze tutabonana. Nawe na myinshi nyine ndagukunda. Ubona iyo turi mu buriri nka gutya. Hari ukuntu nyine abantu baganira batavuga. Noneho. Tuganaganira n'umuntu utavuga gute. Nyine mu magambo makeya nyine ndakwifunda kumva nyine uri kunkurura nyine ndikumva ndi kukwifuza nyezi uri kuruza nyine urabuze uko umuntu si ubundi watoboye ukambwira nkamenya ok mu magambo makeya ndashaka ko tugira ute ok none wavuye mu rugo kandi n'umukobwa mukuru iyo uvuye mu rugo uje gusura umuhungu mu rugo nawe ugahita aguha kabiri karibu mu cyumba nawe byanze bikunze kumva icyo ushaka kugira ukungura nyine ndabizi sinzi gusaba nyine ndabizi ndi ikigoryi mu gusaba si byo gusaba icyo urimo ikigoryi gusaba iki ndi nyine ntabwo nzi gutegura kwa n'agateguro nzi nyine tu nibona mbuzantu mbicisha wenda nakagombye kutagera ku mubyuba ukuntu kwa kuntu nkuba nyine mbuze abantu nkubera ngusuzugura nyine tu ndabigusabye sheri ndwanaho ushaka kumbwira ko ushaka ko njye nawe turyamana ntabwo nshaka ko turyamana nshaka ko dukora sex bitandukanye he ahubwo si bihuriye wowe nyumva sheri basirika ukeneye ko njye nawe dukorana imibonano mpuzabitsina yes nizo ziri kugira ukungura nacyo utari kumva sheri ntakita tunkundana nawe nta kintu urama ejo naguca inyuma nicyo wari umumagariye nicyo wari umumagariye ntuzi tumaze imyaka itatu dukundana mugende bite kumara igihe ukundana n'umuntu ntabwo bisobanuye kuryamana ntuzi mu gihe wumva mwifuje njye kugura indaya ntabwo ndi umugore wawe njye kuri congo njyewe n'uri umugore wanjye ari kurushira iwanjye ese kuki ugura indaya ntabwo wakwihangana imyaka itatu wenda nimba n'isugitse ok wakwihangana ariko njye sindi manzi ibyo bimenye nagerageje ubu numvise ukuntu teste yakubanye ubuki urumva nyine kandi uri ubuki bwanjye you know that shiri reka nkubwire ntabwo byakunda kandi nawe kiryamana guke yes si uri muzima ntabwo byakunda karaka arakusutse shaka ku eyi njye nakwiteguye umunsi wose maze imyaka itatu mwitegura ukamya ngo ntabwo byakunda guteze ntabwo nkunda shiri ntabwo nkunda nicyo nshaka kukubaza nturutse niba nkunda nicyo gituma numva ko ugomba kunyigisha aya shiri nyine ntabwo byakunda barakubeshye bidakunda se kubera ntabwo usohoka hano utaho ujya he utaho ujye nisi kandi tugiye kurwana ntabwo turarwana ubu tujye nawe dukunda n'ishuri wanjye ntabwo ndikubwira ntabwo ushobora ko njye nawe twajya kubera iki kubera iki ufite abandi bahungu wumva wabiteganyirije gusishiri wajya ureka kubera ntabwo nzagushyira mu mago sinjye umugabo w'ahazaza yego ntusirimba n'igihe umuntu nzagushyira mu mago n'undi uri kunyimira ikintu undi waba wanyihereye kuko bikava mu nzira nk'uko kwifuza abandi bakobwa kuri kandi uhari kubera iki wagize impuhwe kuko uri kumuriza ntabwo byashoboka aya bigomba gushoboka rwose ihangane byemaze icyumweru mwiteguye ahangane turiga tubiganira kugira ngo uzaza kunsura tukabiganira kuri telefone urumva ko nabaga ndi gukocinga gute umusirikare akocinga narasa kunshisha amazi nawe kamere ugerageza ubitekerezeho ibyo wategura byose ntabwo naryamana nawe kudo ukunda kuri ntabwo byakunda ariko jya unyumva ahubwo ko mpaguruke nawe shishiri yumva azi shiri kuki udashaka kunyumva ntabwo waryamana nanjye kuko urankunda ndawukunda ariko cyangwa ntabwo waryamana nanjye kuko unyanga kuko ndwaye sida yo
shiri nabo nyindi babakobwa baba bafite ubwandu bwa sida bakumva bakanduza abahungu bose bifuje kuryamana nabo ngize amahirwe mabi yo kuvuka nsanga naravukanye ko ntabwo numva ko yaba impamvu yo kwanduza abandi bahungu bose kandi urabizi ko mukunda iyo tutabana ubona n'undi mugore ntabwo nifuza ko ujya mu kibazo nk'iki ugasanga n'umwana wawe wabirenganiye nk'uko nanjye nabivukiye ndabizi ubungubu ugiye kunyanga ugiye kunyibagirwa ndabizi ko utazongera kumvugisha ugiye kunsiga kuko abandi bahungu bose bansize bakambwira ngo mbibagirwe mu buzima bwabo ntabwo banyine kandi nabo baranyerekaga ko bankunda nk'uko nawe ubinyereka I mean, nyine nje ntabwo meze nk'abandi abo ngabo nabo ngabo si byo nk'uko nawe ugeze umutima w'umwe ukumva ko utanyangiza cyangwa se ukumbwiza ukuri ukemera ugatobora ukirengagiza ko urukundo rwanjye nawe ukirengagiza imyaka twatumara dukunda ukemera ukavuga ati njyewe nishake dutandukane ariko basi mubwiza ukuri si byo yewe bibaho ariko mujya numva abantu nye babana umwe yanduye kandi ndatanduye birashoboka shiri wigira ikibazo abahungu bambwiye amagambo ni benshi abahungu ni abahungu njye ntabwo ndabohoje n'icyo ndi gushaka ni ugukiza amagara yawe kugira ngo utazanamfata nk'umuntu wakwangirije namaze kwiyakira ko nta mugabo nzabona nta n'umwana nzabona sinzi n'impamvu njya mu bintu by'urukundo shiri kubera imana umugabo aramufite sibyo sibyo njyewe njya numva babavuga ko umuntu ashobora kubana n'umuntu ufite ubwandu kandi we ntabwo afite kandi bakanabyara n'abana bagakura kandi n'abana bakavuka nta kibazo bafite sibyo twajya kwa muganga tukabaza nyine inama ukuntu bigenda uburyo umuntu yitwara then njye nabona gufite you know that yes hejuru ibyo umaze kukubwira nkubwije ukuri ntabwo ushaka kuvuga kuki nyine wowe mbwije ukuri ngo ugire undinde nuko nshaka ko nyine uva mu buzima bwanjye ukajya mu buzima bwawe buzakugirira akamaro kuki wumva se wabona nanjye kandi ubuzima buriho nagufite buri zero imbere yanjye si byo niyo mpamvu ubonaga nisazaga muri wimbese naza kuva hano agahinda kazanyica koko wambitse shiri I promise you kandi urabizi ko ikintu ngusezeranije ngiye ngikoresha niyo mpamvu ubonaga nisisitingaga kugira ngo ugire dasiti kuri sigisi nuko n'ubundi nayo nzi ko byanze bikunze niwe nzashyira mu maguru niwe nzashaka n'ubundi uri kunumfisha ukanyumaho wanyihereye n'ubundi bikagira inzira ko nzagushyira mu maguru bikava mu nzira si byo ariko jasi niba ariko nk'uko bimeze it's okay twanategereza reka tujye kwa muganga baduhe inama z'ukuntu tugomba kwitwara and then ubuzima bukomeza kubera imana kandi ndabizi ko bizashoboka si byo hamwe n'amasengesho menshi look at me ndeba mu maso ndimo ndakubeza ukubeza sorry si byo sorry love you kandi si yo love you more baby thank you so much thank you too koko shiri ntabwo uri kumbeshya no ahubwo ubu ngubu tuvugana fasha tujye kwa muganga baduhe inama si byo nimba ese basanze bidashoboka shiri ubwo imana ifite ukundi kuntu yabateganyije ko tuzabana njye nizera ko icyawe ntaho kijya nimba uri uwanjye ugura uwanjye nimba utari uwanjye nanone ntacyo nzashinja impamvu si byo kamu let's go okay shiri ntabwo uzansiga baby I promise you kandi urabizi ikintu gusezeranye ko mbikora si byo reka mbere